Umusaruro uboneka kubera bateguye, kandi gutegura si amagambo. Ntabwo nzahagarara hariya muvuge ngo ndategura, ngo ndategura nta moyens ufite. None se moyens zitegura umukinnyi ni moyens zaboneka muri federasiyo? N'igihugu kibikora, igihugu kibikora. Ni ukuvuga ngo ntabwo iyo akenshi tuvuze umusaruro mubi muri athlétisme bahita babishyira kuri federasiyo ko ariyo yabikoze. Ni ukwibeshya cyane. Federasiyo ziteguye, federasiyo ubu ngubu wavuga ngo FERWAFA par exemple, siyo hantu muri football mwemera. FERWAFA ishobora gufata équipe nationale ikayijyana mu mikino ya gishuti, ikayijyana kugira leta idashyizemo ukuboko. Basket siyo mikino, ndahera kuri ya mikino mwita ko ikora neza cyane. None se ikipe ya basket ngira ngo ari abo bakina cyangwa n'ahandi ibyo bakina, biriya bintu birashoboka leta idashyizemo ukuboko? Volleyball muzi ibyo barimo ubu ngubu, birashoboka leta idashyizemo ukuboko? None se twebwe leta nishyira ukuboko muri marathon y'aho ngaho hose, nta compétition internationale niba tujyamo. Compétition rero yose tujyamo ari wa muntu umwe wabaye invité par sister federation. Genda federasiyo ya Congo intumiriye umukinnyi umwe. Urumva aribyo bizadevelopa igihugu marathon na ntuze, donc bizadevelopa athlétisme y'u Rwanda? Ntibishoboka. Ubu dufite under 20, under 17 izaba ejo bundi Nairobi. Urumva compétition internationale ni meeting internationale, u Rwanda ntidushobora kujyayo. Habuze iki? Habuze amikoro, habuze amikoro, ntayo ushobora gufinansa, nta financement ihari. Mwaba mwaranditse proposal? Ibyo ni ibintu byakozwe byarangiye, ntabwo sinshaka no kubigarukaho cyane. Ntabwo nshaka kubigarukaho cyane. Hari n'izindi rero nyinshi nyinshi, compétition internationale twe ntabwo tujyamo. Umukino uzamurenganya ngo ntacyo ageraho gute atajya muri compétition internationale? Athlétisme yitwa ko iri mu mikino ngira ngo itanu cyangwa itandatu ngo iri favori, ariko njye ntabwo ariko mbibona. Ushobora kuvuga ngo ni imikino iri favori cyangwa iri prioritaire, umukino utagira umutoza. Nta mutoza athlétisme igira. Yes, none se ubwo umukino utagira umutoza urumva bizagenda bite? None se DTN niwe uzatoza ikipe? Ntibishoboka. None se ntujya wumva muri iyo mikino yindi nashatse kuvuga bangaje umutoza umunyamahanga, umuzungu, umuki muki? Hari urumva muri athlétisme.